akarere ka Nyamagabe, abanyacyubahiro mwese mu nzego zitandukanye, nagira ngo mbaramutse kandi mwihanganisha bashyingura imiryango y'akarere ka Nyamagabe, abanyacyubahiro mwese mu nzego zitandukanye, nagira ngo mbaramutse kandi mwihanganisha bashyingura imiryango y'abatutsi biciwe hano mu Cyanika cyashoboye kuboneka, nubwo kugeza ubu nkeka ko nta bari bashobora kumenya ababo nyirizina, ariko ni abacu. Hari ahantu ntegura ikiganiro bikanyorohera, hari n'aho bingora. Nk'uyu munsi ntabwo byanyoroheye hano mu Cyanika kubera impamvu zitandukanye. Iya mbere ni uko nanyuze hano ku cyumweru ku itariki 29 z'ukwa 9, hari hashize iminsi 2 gusa imibiri y'abatutsi ibonetse hano, turaza kuhasura ni ku muhanda ahangaha. Nasanze abakristo bari mu misa ahangaha baririmba Nyagasani tubabarire, baririmba Nyirubutagatifu. Misa irarangira, abakristo barakomeza bariganirira, nta waje kureba aho turi, kandi padiri yari yababwiye ko imibiri yahavuye. Abana b'abanyeshuri nibo baje gusa kutureba no kubaza ibihari, abakuru nta n'umwe, kandi abo bakuru ni nabo bafite ayo makuru nabo babizi. Icyo nicyo cya mbere cyangoye mu kumva iyo myumvire no kureba icyo navuga uyu munsi. Icya kabiri simbitindamo cyane, nuko aha mu Cyanika ni iwacu, niho mvuka, hano turi. Niza amashuri abanza ku mashuri ari hariya, ishuri rimwe ku rindi navuga ko nagiye nyanyuramo. Iyi misa kiliziya nayo batirijwemo nyikomerezwamo, hanyuma ababyeyi banjye babicira hano n'abandi benshi, ngira ngo murabizi. Ibyo nabyo ntabwo byoroha kugira ngo nshobore kurenga ibyo bijyanye n'ubuzima n'akababaro kugira ngo ntange ikiganiro kiri ku mateka, ariko nibyo ngiye kugerageza. Mbanje kwisegura mbivuga kugira ngo ngizaho ntanahagire ubimbabariramo. Mbitekerezaho rero nasanze ikiganiro aho nakiganisha ni ukukiganisha ku mateka y'ibyo byose, ku mateka y'imyumvire, kuko kuba hari abantu bahinzweho imyaka 25, kuko abantu imibiri imwe yasanzwe hejuru y'urubingo barahinze, abandi bari hejuru y'insina, insina zikera ibitoki abantu bakabirya, urubingo narwo bakarusaruraho ibyo bajya kugaburira guha amatungo, nyuma bakaza mu misa. Kugira ngo ibyo bishoboke hari ingengabitekerezo bishyigikiye kandi ishingiye mu mateka ya hano. Nyakubahwa Minisita, ndibanda ku mwaka umwe gusa w'1963. Uwo mwaka ndanawibandaho nkoresha ibimenyetso byatanzwe n'abanyamahanga. Hari abanyamahanga bageze aha bakurikira umunsi ku wundi uko ubwo bwicanyi bwagiye bukorwa, baba n'abadiplomate ndabivugaho, ndetse na Croix Rouge, umuryango utabara imbabare, hanyuma n'abapadiri n'itangazamakuru. Hano turi niho havukiye inyito ya jenoside, kandi itavuzwe n'abanyarwanda, ivuzwe n'abanyamahanga bari babonye ubwicanyi bwakorewe ahangaha muri 63 mu kwezi kwa 12, ariko mu ntangiriro z'ukwa za 64 ijambo jenoside ritangira gukoreshwa. Ndetse abakuru bafite imyaka nk'iyanjye twavutse dusanga ababyeyi n'abandi bantu bakuru ntabwo baryaga inyama ku munsi mukuru wa Noheli, kuko kuri bo Noheli wari umunsi abatutsi bishwe kandi benshi. Hano mu Cyanika bayita Noheli y'amaraso, ntabwo bari, kuko kuri bo Noheli ntwari umunsi mukuru. Noheli yazaga ibibutsa kwicwa kwabo uko byakozwe. Nari no kubanza mbere gato muri 59 nabwo uko abakuru batubwiraga, hano mu Cyanika nabwo habaye ubwicanyi, ariko ntibwakomera nk'ubwo muri 63.
ariko muri 1959 umwihariko wahabaye nuko umwe mu bapadiri b'abazungu babaga hano witwa Padiri Dovenke, amazu y'abapadiri nkaya, yafatanyije n'abaparimehutu ndetse bamuhimbaga Rufigi, akanabwira abahutu ati nta kibazo ibyo muriho mukora, murikiza uburetwa, murica hanyuma muze mbahe penetensiya. Ibyo nabyo byo kubona umuzungu w'umumisiyoneri abwira abantu ko bica nyuma akabaha penetensiya byatumye bumva ko kwica atari icyaha. Ibyo bibajyamo. Ni nayo mpamvu n'abakuru, mpamvu nahereye kuri misa, ni mpamvu abakuru biyumviraga misa nta kibazo, bakaza bagasanga hatabura imibiri y'abatutsi bakumva ntacyo bitwaye. Na n'ubu biracyari uko muri bamwe. Uwo mwaka wa 1963 iyo noheri y'amaraso yatumye abatutsi bakurana ubwoba igihe cyose babayeho, baba mu bwoba bwinshi no mu gutinya, abandi nabo baba mu cyizere cy'uko bashobora gukandamiza abatutsi nta kibazo. 1963 rero habaye rwa rwitwazo ngo rw'igitero cy'inyenzi cyateye mu Bugesera. Mu Bugesera buri kuri kilometero 130 uvuye hano, ariko igitero cy'inyenzi giteye Igako, abatutsi biciwe mu Cyanika bavuga ko ngo bari bacengeye bageze ahangaha. Abapadiri rero babayemo abantu b'intwari, nubwo natangiye nga ya Padiri Dovenke Rufigi, abapadiri nibo babaye aba mbere mu kugaragaza imiterere y'ubwo bwicanyi buriho bubera mu Cyanika. Hari abapadiri bishyize hamwe baba misiyoneri bandika ibaruwa ku itariki 15 z'ukwa mbere 1964. Iyo baruwa ndaza kugenda mbabwira amagambo yakoresheje ubwabo, genda avuga komenti nke cyane. Iyo baruwa dore uko banditse bavuga ubwicanyi bubera mu Cyanika na Kaduha, kuko hano haraho bitaga mu Bufundu, Kaduha ni hakurya hariya imvura ibituruka. Babyanditse batya, ndafatamo ibice bike cyane. Bati ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika, izi nyandiko zose ziri mu Gifaransa n'igihe bazihinduye mu Kinyarwanda. Bati ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika mu Rwanda ntibishobora kwamagana ubu bwicanyi kubera impamvu zitandukanye. Iya mbere, Archevêque uhari ni umunyamahanga w'Umusuwisi, akaba adatinyuka kwitandukanya n'ibikorwa bya leta kuko ayishyigikiye. Abasenyeri babiri bahari, Musenyeri Bigirumwami na Musenyeri Gahamanyi, n'abatutsi, bikaba nabo bitaborohera kugira icyo bavuga. Umusenyeri wa kane, Musenyeri Sibomana, ni umuhutu, akaba yaranamaganye ubwicanyi bwabaye muri 1962, noneho ubu bwicanyi bwo muri 1963 burakorerwa muri diocese ya Butare iyoborwa na Musenyeri Gahamanyi. Dore muri make uko ubwicanyi bwakozwe kandi mu bugome bukabije. Ubwo bagiye gusobanura uko bwatangiye muri 1963, uko bwagiye bukurikirana amatariki ku yandi, nabo bapadiri babivuga kandi babazungu. Bati ku itariki 22 z'ukwa 12 1963 Radio Kigali yatangaje ko inyenzi zateye mu Bugesera kandi zatsinzwe. Icyo gitero cyarakaje cyane guverinoma, ihita itegeka gufunga abatutsi bose bakekwa gufatanya n'inyenzi. Abo bafunze babarasira mu Ruhengeri barenga 30, nta n'urubanza bakorewe. Barasha abantu bari biyubashye, bubatse ingo zabo, nta kindi bashijwe gusa uretse kuba ari abatutsi. Ku itariki 25 Ukuboza, ubwo kuvuga kuri Noheri, nyuma ya saa sita hatangijwe ibikorwa byo kurimbira abatutsi bose ba prefecture ya Gikongo. Hatangijwe ibikorwa byo kurimbura abatutsi bose ba prefecture ya Gikongo, n'abazungu babyandika. Abaturage bose b'abahutu, baba abakristo n'abapagani, baba abakateshiste n'abigira kubatizwa, bagiye mu bitero bakoze ibitero by'abantu bagera kuri 30 bagatera abatutsi bayoboye n'abarwanashyaka ba Parimehutu n'abategetsi ba leta. Icyari kigamijwe si ugusahura, ahubwo no kwica umuntu wese ufite ubwoko bw'umututsi. Nyango hamo genocide muri yo rwose. Kandi n'abapadiri babyandika itariki 15 z'ukwa mbere 1964 bavuga uko ibintu byagenze mu cyumweru kibanza. Barakomeza bati paruwase ebyiri zari basiwe cyane, Cyanika na Kaduha. Abapadiri bera bo mu Cyanika bagereranya ko abishwe bagera ku 5,000. 5,000 hano twicaye. Ubu ngubu twandika urwandiko, impunzi zari mu Cyanika leta yarazirukanye izisubiza iwabo kandi amazu yabo yaratwitswe.
ubu kuri paruwasi ya Cyanika harabarizwa abana b'imfubyi 138 bafite munsi y'imyaka 7. Abategetsi bakaba barategetse ko bagomba gushyirwa mu miryango y'abahutu ikaba ariyo ibarera. Abo bana bazabaho bate nibashyirwa mu miryango y'abishe ababyeyi babo? Aha mwumva ni ikintu gishya kandi kiremereye cyabereye aha, bako abantu barishe imfubyi zisigaye z'abatutsi. Ndaza kubabwira mu kanya Ministre Damien Nkeza wohejwe na leta ategeka abo bana yuko barerwa mu miryango y'abisha ababyeyi babo. Barakomeje bati umubare w'imirambo y'abatutsi batawe mu migezi Mwogo na Rukarara uri hagati y'ibihumbi 2 n'ibihumbi 3 batawe mu mazi. Twebwe nk'abamisiyoneri turasanga tudashobora guceceka ibi bintu byo kubona ko abicanyi benshi ari abakristu, ndetse bamwe muri bo bakaba ari n'abayobora abandi bakristu, bakaba ari abarimu n'abagize imiryango ya Kiliziya Gatolika. Birababaje ko hari ababona ko ibi ari ibintu bisanzwe bakabyita intambara, nyamara sibyo, n'urwango rukabije ku bwoko. Tukaba dukwiye kwita ikibuko kimeze. Hari abakristo b'abahutu bakubiswe kubera ko bagerageje guhisha abatutsi, hari abapadiri b'abatutsi bamaze amezi 4 muri gereza nta mpamvu bashinjwa politiki. Nicyo gituma twahisemo kudaceceka tukamagana ikibi, tukaba dusaba itangazamakuru rya Kiliziya Gatolika ko ryabitangaza. Turabasaba namwe ubu ari we wese uzabona urwandiko azarumenyekanishe hose. Nimushakira amakuru muri za ambasade z'ibihugu byanyu mu Rwanda, muri za ministeri z'ububanyi n'amahanga, cyangwa se mwohereze intumwa mu Rwanda kwirebera ibyahabereye. Mwumva turi ku itariki 15 z'ukwa mbere 1964 abapadiri b'abamisiyoneri baravuga jenoside yabereye hano twicaye. Ubwo hari imbere w'imyaka 30 kugira ngo 94 igere. Ubwo ndakomeje noneho uretse aba bapadiri hari undi muzungu njya nkunda kubabwira, ariko noneho ndabivuga mu buryo butandukanye, witwa Denis Gilles Viomet. Denis Gilles Viomet yari umukozi wa UNESCO, akorera yigisha muri groupe scolaire hari i Butare. Yamenye ko ubwicanyi buba, noneho yandika umunsi ku munsi, yakoze journal buri munsi akagaragaza uko yabonye ubwicanyi bugenda. Yaje hano inshuro nyinshi, ngiye nanone nabihinduye mu Kinyarwanda byanditse mu Gifaransa kugenda mbabwira, ndavuga iby'ingenzi uko yagiye abivuga, ibyo yagiye abona. Atangira avuga uko yabonye kuri tariki 23 z'ukwa 12 ati yaratuye Butare. Nabonye Butare bariho bafata abantu benshi, mbaza abakomiseri babiri cyabaye, bambwira ko nta cyabaye kidasanzwe, ko ahubwo uretse ibyabereye Nyamata. Ati nagiye kwa superefe yitwa Daniel. Uyu superefe avuga witwa Daniel, nkeka ko ari Daniel Bendantunguka kuko yari superefe Butare. Daniel Bendantunguka yari mukuru wa Nzamurambo Frederico, avuka hakurya hangaha hitwa Imbazi, ni mu murenge wa Mbazi, ariko ni muri aka karere, ni paruwasi ya Cyanika. Noneho ngo Daniel amubwira ati, ambwira ko inyenzi zigera ku 5,000 zateye Nyamata. Noneho yakoresheje aya magambo ngo barashaka kwinjira ku ngufu, ariko tuzabatsembatsemba. Bane kubahwa, ikintu muzumva cyose nta jambo na rimwe rishya ryakoreshejwe muri 1994. Ijambo gutsembatsemba, ijambo imperuka, yose tuyasanga 59 63. Kwabaye kwasubiramo gusa. Umva ko superefe Daniel arabwira umuzungu ati bateye Nyamata, ariko tuzabatsembatsemba. Denis Gilles Viomet arakomeza ibyo yabonye hagati y'itariki 26 na 31 ukwa 12. Ati hakomeje ibikorwa byo gufata abantu no kubafunga. Numvise ko bafunze abatutsi 21 bafatiwe i Kigali bakicwa nta rubanza bakorewe. Bivugwa ko ngo amazina yabo yasanzwe ku rutonde rwabonetse ahantu ntazi, bavuga ko ngo hari handitseho ko bagombaga kugirwa ba ministre iyo abateye u Rwanda baramuka batsinze. Iki bakigize umwitwazo, nuko ko babatutsi bafashwe cyane cyane abari bafite imirimo ya leta n'abacuruzi, babashinja ko ngo babasanganye za tracte ngo zavugaga ko bazajya mu buyobozi bw'inyenzi. Icyo gituma babica, nyamara ntibyari byo. Nibyo rero uyu muzungu ari bavuga. Ati ko byerekeye Butare, nabonye amakuru nagejejweho na directeur w'iposta avuga ko amabara yoherezwa mu mahanga naje mu Rwanda yose asomwa, ngo barakeka ko abatutsi bafashwe bandikiranaga amabaruwa y'ubugambanyi na bene wabo b'inyenzi zo mu mahanga.
arakomeza itariki ya mbere noneho bagiye kuvuga ibyaha n'itariki ya mbere y'ukwa mbere ati nahuye n'uwitwa muzungu witwa de Mermesta dukorana ambwira ko mu Cyanika hakorewe ubwicanyi urumva we yabimenye ku itariki ya mbere mbere yarataramiye ko mu Cyanika hakorewe ubwicanyi ko hishwa abantu benshi nyuma ya saa sita none iwanjye haje umukozi wa prefectura Butare anyemeza ko i Kigali bafasha abantu nta rubanza rubaye ambwira kandi ko mu Cyanika hariho hicwa abantu ko ku itariki ya 29 z'ukwa 12 yiboneye ikamyo yaje Butare yuzuye intumbi zivuye mu Cyanika ahagana saa 10 nanone iwanjye haje witwa Yohani Mutezintare avuye mu Cyanika aho yari yarahungiye ambwira ko yahageze hashize igihe cy'iminsi 2 yihishahisha bamuhiga uwo munsi muri groupe umunsi nimugoroba ndi muri groupe scolaire Butare namenye kandi neza ko kuri wa paroisse ya Cyanika na Kaduha hakiri impunzi nyinshi abafurere bagemuraga izo paroisse bakagarukana abanyeshuri nabo bambwiye ko hishwa abantu ibihumbi n'ibihumbi abenshi bagatabwa mu nzuzi itariki ya 2 Mutarama twatumiye kurya kwa John Jean na Laurent na amazina yakoreshaga ntiyashyiragaho ay'ikinyarwanda badusobanurira uburyo bwicanyi bukorwa Jean avuga ko yihishe iminsi 3 mu gisenge cy'inzu Laurent we atubwira ko yabonye abantu bicwa bakurwamo amaso no kubatema babacagagura yashoboye kwihisha agera mu muhanda ahakurwa n'imodoka y'umupadiri w'Isafi nimugoroba haje umunyeshuri wiga muri groupe scolaire mu mwaka wa 5 w'ishami nderabarezi bamutemye iruhande rw'umutima banamuteye icumu yashoboye kubacika yihisha mu buvumo abafurere nabo bambwiye ko ubwicanyi bumaze guhitana abantu ibihumbi n'ibihumbi itariki 3 Mutarama nafashe inzira njya ku Kigeme ni hirya hari gato y'akarere hari ibitaro ati nganira n'umuganga witwa Dr Anderson ku bitaro kandi bya Kigeme nahasanze impunzi nazo zariho zirukanwa n'abategetsi mvuye ku Kigeme nagiye mu Cyanika nsanga paroisse yuzuye impunzi ziri hagati y'ibihumbi 1500 n'ibihumbi 200 abapadiri ntibatinye gukoresha ijambo genocide ku bwicanyi bwahakorewe ubwo abapadiri asanze hano akaganira nabo bavugaga ko bikwiye ko umuryango mpuzamahanga ubimenya ugashyira igitutu ku butegetsi bw'u Rwanda banambwira ko mu gihe kitari kinini niba ibintu bikomeje gutya abatutsi bose bo mu Rwanda bazashiraho abapadiri bongeyeho ko abatutsi mu buryo bwo kubarinda bakwiye gushakirwa igihugu bashyirwamo bashobora kurindirwa umutekano naho ubundi bazashira navuye mu Cyanika ntwaye abanyeshuri nahasanze bigaga Isafi nta commentaire ndi bushyireho ndagenda mbibabwira amatariki murayumva rwose itariki ya 4 Mutarama jewe n'umugore wanjye Yudita twiriwe twandika amabaruwa twohereza mu mahanga tumenyekanisha ubwo bwicanyi Yudita yandikiye papa we na UNICEF jewe nandikira ikinyamakuru Le Monde cyo mu Faransa nimugoroba namenye ko Minisitiri w'Ubuhinzi yaje mu Cyanika atanga amabwiriza ategeka impunzi zisigaye kuri paroisse kuhava yashyize bariyeri ku muhanda ugana kuri paroisse ni hariya mwasanze abapolisi niho yasize iyo bariyeri abuza abantu kongera guhungirayo vuga ko abantu bahungiraga hano mu kiliziya no muri paroisse buriya harimo umwanya munini muraza kubona urwibutso ruri niho abantu babaga bihishe bashyize bariyeri ha rero kwari ukubabuza kugira access kuri iyi zone iyo bariyeri yayirindishije umusirikare witwaje imbunda ya mitraillez yanatanze amabwiriza abuza buri wese kongera kugemurira impunzi bako Minisitiri Nkezabera yaraje ashyirisha iyo bariyeri ashyiraho n'umusirikare none asigatanze n'amabwiriza ko nta muntu ugomba kugarura kuzana ibiribwa hano bigaburira impunzi agamije ko zicwa n'inzara zikahava itariki 5 z'ukwa mbere 64 nagiye mu Cyanika mperekejwe na mufurere witwa Salin wo muri groupe scolaire Butare twasanze impunzi zaranze gusubira iwabo kandi koko ibitero by'abahutu byari bigihari hafi y'iteme rya Mwogo tujya mu Cyanika twahasanze umugore uri mu ruzi dusanga yishwe twavuye mu Cyanika tuzanye akana k'agakobwa kakomeretse bikabije nyuma ya saa sita nasubiye mu Cyanika njyana imigati n'amatayifu abarinze bariyeri banyemereye kuyicaho ari uko mberetse ikarita yanjye nk'umukozi wa UNESCO ntaha natwaye abanyeshuri bari bahari ngeze ku iteme rya Mwogo narahagaze mbona kuri iryo teme bahabambye umugore n'abana babiri bambaye ubusa
munsi y'iteme bajugunyemo umukobwa w'inkumi wapfuye. Nyuma y'iminota 10 Padiri Devos yabaga ahangaha. Uyu Donije Viyoma aramuvuga cyane umupadiri. Padiri Devos nawe yarahanyuze ahasanga indi mirambo 2 n'abishi babo bakiri kuri iryo teme. Iteme rya Mwogo mwarinyuzeho niryo ritandukanya yahoze ari prefecture ya Gikongoro na Butare y'umuntu aza hano arinyuraho. Itariki 6 Mutarama nagiye i Kigali kureba bwana Zugeri. Uyu Zugeri yari umusuwisi wari uhagarariye umuryango w'abibumbye mu Rwanda. Noneho Donije Viyoma aravuga twajya kumureba kuko dufite ubwene igihugu bumwe kandi noneho akaba ashinzwe umuryango w'abibumbye muri iki gihugu, ngiye kumureba mubwira ibiriho bibera mu Cyanika. Noneho aravuga ati nagiye kumureba, anyakirira iwe mu rugo, anatumira ba ambassadeur b'Ububiligi, Amerika na bwana Frey. Uyu Frey nawe yari umusuwisi, we yabaga mu Rwanda ari umujyanama wa Kayibanda, special advisor niko tubitungu. Yari umujyanama wihariye w'umusuwisi uhembwa na leta y'Ubusuwisi, ariko baramuhaye Kayibanda kumubera umujyanama mu itumanaho, muri communication. Donije Viyoma n'ubisobanura ryo. Noneho mwumve ko ahuye ambasaderi w'Ububiligi, w'Amerika n'uhagarariye umuryango w'abibumbye, ababwiye ibyo yabonye. Noneho arakomeza we ku itariki 7 ubwo ndangije 3 kuri 7 wa hundi Zugeri wa musuwisi wahagarariye umuryango w'abibumbye yaje Butare kureba Viyoma kugira ngo bazare mu Cyanika. Noneho aravuga ati Zugeri yangezeho nka saa 5, twahise tujya mu Cyanika. Zugeri yumijwe n'ibyo yahabonye. Mbere yuko asubira i Kigali namuhaye ibaruwa nari naraye nanditse isezera ku mirimo yanjye. Yanshubije ko azashaka perezida Kayibanda akabimubwira. Nuko Viyoma amaze kubona ubwicanyi burobera ahangaha bukorwa na leta, yaravuze ati kandi mu bicaga harimo n'abanyeshuri yigishaga, ati sinshobora gukomeza kurebera ibi bintu, kwigisha abanyeshuri bica bagenzi babo kandi ejo no kwigisha bazicwa ejo. Yandikira UNESCO asezera ku kazi. Iyo barora niyo bavuga hano. Itariki 8 saa 10 nasubiye mu Cyanika. Umva hari inshuro nyinshi je nafashe amatariki yagiye hasi. Nasubiye mu Cyanika ntwaye ibiro 70 by'amata y'ifu. Nasanze impunzi z'igihari ariko ziheruka kurya ku itariki ya 6, ibiryo byarashize, zari zimaze iminsi 2 zitarya. Itariki 9 nasubiye mu Cyanika nanone ntwaye ibindi biribwa. Nsanga yaba ari imbere ya kiliziya irinzwe n'umupolisi ambuza kwinjira. Mu gihe nari nkivugana nawe hahise haza ministre w'ubuhinzi ari kumwe na prefet. Ni kuvuga ministre Nyezabera Damiyani na prefet Andrea Nkeramugaba nawe uvuka muri paruwasi wabone hakurya hari Imaheresho. Ministre yanze ko ibiribwa narinzanye bihabwa impunzi. Avuga ko kugaburira impunzi ari ukuzoshya, ko ibiribwa bikwiye guhabwa abemeye gusubira mu ngo zabo. Antegeka ko ngomba kubijyana kuri prefegitura. Zugeri yamfashije kumwumvisha ko icyo cyemezo atari cyo, ko ibiribwa tuzanye bigomba guhabwa impunzi ziri kuri paruwasi kuko zimaze iminsi 3 zitarya. Nabajije ministre niba yatanga garanti ko izi mpunzi zitongera kwirukanwa ku gahato. Mwibutsa ko hafi ya zose amazu yazo yatwitswe, zidafite aho zijya. Iruhande rwanjye muri izo mpunzi hari umwe muri bo umaze kugaruka atubwira ko avuye iwe asanga urugo rwe bararutwitse, ndetse umugore we n'abana be yari yasubiranye nabo babishe. Ministre yarashubije ngo tureke tuzi ibyo dukora. Asubiriramo ko impunzi ziriho zibatesha umwanya kandi yifitiye ibindi byo gukora. Itariki 11 z'ukwa mbere 64 aravuga ati niriwe nandika raporo ku bwicanyi bwo mu Cyanika. Nicyo yakoze. 12 nagarutse mu Cyanika nsanga hiriwa Gahenge. Hari impunzi zavuye kuri paruwasi zigerageza gusubira mu byazo, ariko nimugoroba zikagaruka kubera ibitero byari bikizibasiye. Hari n'iterabwoba rikorerwa abarimu. Hari nk'igitero cy'abahutu cyitwaje imihoro cyateye mu ishuri ry'umwarimu, ariko akomeza umutsi ntiyagira ubwoba, baramureka kuko yari uwabo, kuko nawe yari umuhutu yakomeje kwigisha. Nyuma baragenda. Uwo munsi nakira abanyeshuri bafite ubwoba bwinshi n'agahinda, bambwira ko nta kindi bifuza uretse kuva mu gihugu. Tariki 13 namenye ko impunzi enye zari zasubiye mu byazo zaraye zishwe. Tariki 15
kuri 14 ntacyo avuga. 15 namenye ko kuwa kabiri tariki 14 Minisitiri w'Ubuhinzi aherekejwe na Prefe n'abapolisi bagarutse mu Cyanika kwirukana impunzi zari zihasigaye, noneho bakoresheje ingufu nyinshi. Itariki 16 Zuger aherekejwe n'umukozi wa ambasade ya Amerika mu Rwanda bagarutse mu Cyanika basanga impunzi zose zaraye zirukamwe. Itariki 19 tuvuye kuri 18 tugiye kuri 19 hagati aho bavuga ibindi bitari ibyaha. 19 nandikiye ikinyamakuru Le Monde indi nyandiko isesenguye ndayiboherereza mbinyujije mu iposti Bujumbura, n'indi baruwa nandikiye UNICEF. Uwo munsi nibwo namenye ko radio mpuzamahanga y'Abafaransa yavuze ko bwicanyi bwabereye mu Cyanika ku Gikongoro bushingiye ku nyandiko yanjye nanyujije muri Le Monde. Menya ko n'ikinyamakuru La Libre Belgique cyasohoye inyandiko ibivugaho. Murumva ko bitangiye gutera intera. Bimwe wa muzungu ya bwa bwicanyi yabonye aha yohereje inyandiko mu mahanga, hari ibinyamakuru byatangiye kubyandika. Le Monde yo mu Faransa, La Libre Belgique yo mu Bubiligi. Itariki 21 nagiye ku Kigeme. Dr. Anderson ambwira ko yari yabonye abasirikare bafite imbunda bagose ibitaro byo ku Kigeme bari kumwe n'abaparimehuti 10 bashakisha abo bica. Yambwiye ko ku itariki ya 20 z'ukwa 12 yumvise ikiganiro Prefe yagiranye n'uwitwa Misago. Uyu witwa Misago ntabwo ari musenyeri, ntabwo ari musenyeri. Uyu witwa Misago yari umuparimehuti ukomeye utuye hakurya hariya abantu baza gucira ubona mbere yuko winjira muri zari rubona. Iyo uvuye hano n'urugo ruri ibumoso, umuparimehuti wari ku rwego rwo hejuru umwicanyi high level nkuko bivuga ubu ngubu. Noneho rero uyu muganga wari ku Kigeme yumvise Prefe Nyiramugaba aganira na Misago wari waje kumusura, ngo bavuga uburyo bazica abantu. Noneho nyuma y'ikiganiro cyabo narebye mu kabande ka Kigeme mpabona imirambo myinshi mu gishanga. Uwo ni wa muganga ati hari ibitero byica uwo ari we wese wageragezaga guhungira ku bitaro byo ku Kigeme. Ni nako buri munsi abategetsi bazaga ku bitaro kwirukana abatutsi bari bahahungiye. Mwumva icyo kintu cyabaye, kubuza abatutsi guhunga. Abahungiye mu Cyanika barabirukanye, abahungiye ku Kigeme barirukanye, kandi iwabo mu ngo ibitero bigihari bibica. Dr. Anderson yambwiye adashidikanya ko inyito genocide ari ikwiye ubwicanyi buriho bukorerwa hano. Kuri uwo mugoroba Radio Brazzaville nayo yatangaje ko abatutsi bamaze guhungira mu Bugande bagera ku 6,000. Uyu mubare mu ufate kuko muraza no kumva hano. 6,000 bari bamaze guhungira i Bugande ku itariki 21 z'ukwa mbere. Umva bagiye bagenda mu ibyo bihe byose. 22 z'ukwa mbere Etienne yaje wanjye. Etienne ntabwo ari we. Yambwiye ko tariki 18 Ukuboza yagiye mu nama rusange yatumiyemo abaturage mu Cyanika bahabwa amabwiriza yo guhiga abatutsi aho bari hose. Yansomeye inyandiko y'ibyo yari yanditse byayivugiwemo. Noneho yasanze kuri we byaba byiza kuba avuye iwabo. Avuga ko yabonye abahutu badashaka kwifatanya mu kwica abatutsi nabo badafite amahoro. Itariki 22 Mutarama Zuger na Ruka uyu witwa Lucas we yari uhagarariye UN Bujumbura, naho Zuger yari uhagarariye mu Rwanda nababwiye. Zuger na Ruka banyuze iwanjye basanga ntahari. Basize bansigiye ubutumwa ko oni yifuza ko naba navuye mu Rwanda tariki 10 Gashyantare. 24 Mutarama saa 7:30 mu makuru ya Radio Brazzaville bavuze ko ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi ryemeje ko mu Bugande hamaze guhungira impunzi 6,000 by'abatutsi. Numva ko ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi naryo ryemeje ko mu Bugande hari hamaze kugera 6,000. Uko abo bantu banahageze nabo ni ikindi, ni ukuvuga ko haje amamodoka ikamyo zaje hano zikajya zipakira abantu, imwe yakuzura bakabajyana i Nyamata, abandi Rukumberi, abandi Bugande, abandi Kongo, abandi i Burundi. Nuko impunzi bagiye abo batishe babirukana. Saa 10:30 Frere Perore yambwiye ko radio Ijwi rya Amerika yavuze birambuye ku bwicanyi bwo mu Rwanda, ivuga ko ari guverinoma ibuyoboye.
umujyanama w'Ububiligi wa parike y'u Rwanda nawe yaje kumenyesha Padiri Davos ko hari iperereza ririho rimukorwaho, bamushinja ko avugana kandi agakorana na ambasade y'Ububiligi ndetse nanjye ubwanjye. Mwumve ko abapadiri hano kubera yuko bari bagaragaje uko ubwicanyi buriho bugenda, bari barahawe gasopo yuko batagomba kongera kuvuga amakuru y'ubwicanyi buriho bukorwa ahangaha. Nicyo Viome avuga hano. Saa 4 n'igice Radio Brazzaville yavuze amakuru ya ambasade y'u Rwanda muri Kongo Kinshasa yahakanye ko nta bwicanyi bwabereye mu Rwanda. Uwo munsi naganiriye na Padiri Levesque, umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda. Yambwiye ko ababajwe cyane n'iyi jenoside iba kandi ko yateguwe.